Yaya Boss ya Jogoti Angel kwakira Joshua Twizere. More music on trendybeats.com. Ati uburyo iyo mpagaze ndi kumwe nawe mba numva meze neza kumwe nawe, numva aribyo by'ukuri. Nshaka amahoro iyo ndi kumwe nawe, ndetse nkaba numva ndi mu mahoro ndi kumwe nawe. Ni wowe wenyine tukaba turi kuba turi kumwe. Umukobwa guturuka akanya ndacyagutegereje, wenda Imana imwe izabikora. Umunyakuri nafashe umwanzuro, ndabikunda, nzaba umunyakuri, ndetse ntabwo ndi umunyembaraga nk'uko ubizi. Ntabwo iki gihe icyo ari cyo cyonyine nakubwira ngo ndacyagutekerezaho, ariko kubera ko biba bituzi utanyuzuza neza cyane, hari ikintu ndi kubura muri iri joro, kubera ko bwa nyuma mfite inzozi zanjye zaza kuba ukuri. Ndimo ndaguhanga koko mukobwa, uraza kuba inzozi zanjye z'ukuri. Amarega kanjye ati kamarayika. Nafashe umwanzuro ndavuga ati rwose ni wowe wenyine wanjye, uburyo bwose wabikoramo, yewe ni wowe uzambere wanjye. Sinzigera mfata igihe kinini nyiruka ku bandi bantu cyangwa se abakobwa, ni wowe wenyine nshaka mu buzima bwanjye, ndetse kandi biri mubwira ni ukuri, nubwo byaba bitemewe ariko njye nzabikora mu buryo bumwe cyangwa ubundi, njyewe nzabikora ndabizi. Uko wagenda uko wakwivugisha kose, nzaza nkushaka wowe, nzaza nkushaka wowe, nzaza nkushaka uburyo ubwo aribwo bwose. Niyo uzagenda ntabwo nzigera mvuga ngo igihe kimwe runaka nkore iki gihe nzagira nzagukunda, kubera ko simba numva nuze nuri kumwe nawe, mba nkutegereje nkushaka. Ntabwo numva nabuze ibitotsi iri joro, kubera ko mba ndimo nkurota mu nzozi. Nzashakisha uburyo mbona wowe nubwo byaba igihe kinini mba numva ngushaka, nubwo mbyumva mba ntuze kubera ko udahari, inzozi zanjye ndabizi zaza kuba ukuri, nzagushakisha uburyo ubwo aribwo bwose. Akamarayika kanjye, nzagushakisha aho waba uri hose, uko byamera kose nzakubona ndabizi. Uyumva kuri mikoro ni Joshua Twizere. Niba ukunze akarimba kanjye cyangwa se unakanda subscribe, komeza kwibanira. Aya basi, ciao ciao.